none se kurabonye wikoma cyane abantu bavuze kuri mama pasiteri wa nyakwigendera THEOGENE n'umufasha we umufasha we nyine yego biriya bintu harimo ubugome ntabwo ari kuri ubundi umuntu wagize ibyago yagakwiye kwirwa avugwaho nakwita by'ubu n'ubu navuga ni nk'ubushinyaguzi buri yego rero kutabikoma wajya kumva n'ikindi kiturumbutse hejuru iyo ngiyo abantu ngo basigaye ibintu byo gutwika njyewe nawe babwiye umuntu ashobora kuza akavuga ngo uzareba ibiganiro byakozwe muri quartier uriya muntu wavuze ariya magambo abamo uzamenya ibyo ari byo uriya Diane ntago namuvuga mu kanwa kanje je ye akora iki nabonye hari n'abatumva mama pasiteri tabazi ko nabonye ari ikiganiro yakoze ni bamwe n'uwo nyine nuzuze ko abantu bose bameze kimwe nabonye nk'abamutabazi nabonye Korode uwo wanyuma ntukanamuvugeho wajya ubundi ndashaka kuzamenya insengero zabo hantu ziba none se ibyo bintu bihuriye he n'ijambo ry'Imana ibyo bintu bari kwirukankamo ntekereza ko ari kugerageza gushyira umucyo ku bintu ibiki akavuga ati wenda hatazi icyasha mu itorero cyaraje n'ubwo pastor Claude ari kuvuga ubwo se si icyasha kirenze icyo ni ikihe cyo kujya gusesengura ibintu nk'ibyo ngibyo aho watubwiye ku ijambo ry'Imana rivuga uri mu kugenda ushinzwe iki mu miryango y'abantu none ariko byo hoya tujye tuvugisha ukuri rega nimukaze muca ibintu ku ruhande ashinzwe iki hagati y'umuryango we ku buryo yiruka inyuma use iby'umuryango we yarabirangije ngo umwana yavutse hanze ubu nawe wasanga yaravutse hanze dukurikiranye neza wasanga n'uwo Korode yaravutse hanze natwe se tukomeze turebe yarebye ibintu bye arajya mu bindi by'abandi gukora iki ashinzwe iki yabaye pare tuvuge ko ari umuntu wo mu muryango yababyaye muri batisimu ubundi bamuhamagara bamubwira ikibazo nkande kucya kukana umutakibaza mu Rwanda rungana gutya no mu bakristo bangana gutya no mu bapasiteri bangana gutya kuki bahamagara uriya muntu bande nimero ze bazikuye ni ibintu bivangavanze bidahuye n'iby'idini bamenye ko ari ibintu by'amatiku bidahuye n'idini kuko bararamuka babizanye mu idini ngo gihe ngo pastor ngo baramama baguhamagaye nkande ukora DNA test ushinzwe iki uri umwavoka uri igiki ibyo bintu njyewe ntago mbyumva bajya banadusobanurira wenda avuge ngo njyewe na pastor THEOGENE wenda turavukana ibyo turabyumva ngo umwana wanyu wowe muri wa muryango bamo subundi yaba ari uwe ibyo bintu bimureba hiki bira ni ibintu byo kuza guteza akavuyo mu bantu ariko tuzaba tureba utekereza ko ari iki kiri kubitera amaji abantu baba izuba ryashashije abantu hano arakubitamo ikintu cy'ikiyoga akabashyizemo agakoti oya kandi ari pasiteri ariko so uri mubi ariko ubwo uri mubi have kiyoga yasiye bavuze kugwa bavuze iki nose hagutaro hagaze hari umuntu waguye aryamye haguhagaze turabazi avuga ngo uwiribwira kahagaze yirinda tagwa hari no twasangiye arye si twaye turi kumwe tugihuye muri event tugenda muri kwasiteri ariko ro kumana dutwaye akavuga ngo mu mwanya w'inyuma zamurenga gasara agatangira kuvugisha ukuri nguretse ngo kwa bapene banyikundiye ngo ninde ubundi bababwiye
avuta muvamo namuvamo ariko nyine asuhuza abantu bose rwose tuje na Senderi na hiti turamushura urumva rero bivuze ngo tabaza utuntu twinshi hari utuntu tugiye tuza ariko bareke gukomeza guteza abantu murujijo bavuga ibintu urabona uriya mumama afite igikomere kiri kibisi rero kwirirwa wongera kujombamo ibintu nka biriya ariko kuki batumva aribo byagiriweho bakumva bameze gute harya uriya afite umugore yego uwe uyu Claude nabonye yifotoreza no ku marogi ngo yanze ko binjira Claude Pastor Claude aravugira afite yakoze n'ubukwe vuba yego yari rumariye sawa atekereza ari we biri kubaho wenda atakiriho simba imwifurije yumva ubwo buribwe yaba ari gutera uwo muntu yashatse Claude avuga ko atabikorana umutima mubi n'ubu umutima umeze ute avuga ati ni uburyo bwo kugira ngo menye ukuri kujye hanze kubafasha iki kuri kwibiki apima DNA ko ari byo nakubajije ukuri kwibiki kuri nyine wenda urane ukuza akuzi hese nyine ukuri ashaka gushyira hanze arinda uko umusabye bigende bite so kuki atagushyize hanze mbere ubu nibwo kumenyekanye so ubwo ukuri kwe nawe ni kujya hanze unabonye batangiye nabo kuvuganara so rero ntago ibyo bintu nta mpamvu yo kwirirwa tujya ku muntu witahiye kwanza nibyo ngibyo niyo byaba ari byo numva bagakwiye kujya kubivugana mu miryango nimba n'inshuti y'umuryango nta kuza kubivuga ngo Amaja byumve nta kuza kubivuga ngo Manuda byumve Françoise byumve runaka byumve umuntu w'injajwa ibyo ni ubujajwa ni gutyo bimeze so bare kubujajwa rero oya iranirwa urutoki rwamenyereye gukomba ruhora ruhinnye iriya ni kamere muntu ni kuri yameze ubwo nuko ni nko kunyara ku buriri hari abagabo banyara ku buriri bikaba karande ubwo niko bimeze ntago wanabimukuramo umuntu ufata umuntu witabye Imana akaba ari kumukura ibintu nk'ibyo ngibyo ndenga kamere ariko uzi kuba ubuze umugabo wawe agahita haza inkubiri y'ubugoryi nk'ubwo ngubwo cyakoze hoya namwe mujye ntabwo mutegereje ngo washire nk'amezi 3 baramuzonze kabisa hanatanu ariko nta kibazo buri Imana rega nayihora ihoze umuntu akicara ku muntu akamuvuga akamumanuka biriya bita bikwereka ifitina uriya THEOGENE agihari nubwo yagendanaga nabo bamusuhuza baseka ibi nibyo bitwereka umuntu nyawe sasa Alright, JALAS Official TV turabasuhuje tubahaye ikaze ku makuru n'ibiganiro twizere ko mumeze neza cyane muri amahoro aho muherereye abari mu Rwanda imbere abari hanze yarwo mwese twizere ko mumeze neza abumva ikinyarwanda tubahaye ikaze ku makuru n'ibiganiro twongeye kubana na AMAG the Black yes nanjye ncuje abantu bose bari mu mpande zose z'isi ego nanjye ni ukujya mbasuhuza abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Canada ibirwa bya Fiji ibirwa bya Seychelles abari mu birwa bya Nkombo hose muri rusange abantu bakurikira abantu bari mu birwa tu JALAS Official yes niko bimeze koko nibo dukorera ntago yego aha uravuze uti nanjye ngiye kujya nsuhuza abantu nibuka ko watangiye gahunda y'ibiganiro kuri channel yawe bwite yes AMAG the Black Official ashishikariza n'abadukurikiye gukanda kuri iyo link iri munsi y'icyo kiganiro mugende murebe ibiganiro bya AMAG n'uyu munsi nabatayemo ikindi bari kuri kutuzonga oya ngomba kubahereza ibyanyu kuko none se ko urampamagara warangiza ukagaruka kunsesengura none se ntago ari wowe wabyivugiye baravuze ngo nazanye filosofi mu mupira w'amaguru ubu rero niko bimeze warambwiye ibintu ngo bya 45% mwaguze ngo byo kugura abakiri ariko naragerageje nakubwiye ko Rayon Sport iri butsinde APR ari mu mahirwe menshi kandi byarabaye
ariko ibintu by'ibitego n'abakinnyi ngo twari twiteze abo kwitega so bimeze bite JALAS? bimeze neza kabisa. None se ko nabonye warahisemo umujyo w'ibiganiro by'imikino cyane? Oya nuko natangiye iraca no mvuga ku biganiro bigendanye n'ibyari bigezweho icyo gihe. N'ejo bundi ntibizagutungura ubonye mvuga kuri Gasogi na Rayon Sport kuko ture ibintu biri trend. Biga ikiganiro cyahise nacyo navuze ku bindi nyine ibintu bihari nibyo tugomba kujya tuvugaho. Nabonye abakozi b'Imana ubata kubamerera n'aba AMAG. Bamwe yarabirukanye. Imana se? Hari igihe umuntu yigira umuntu ngo ni umukozi w'Imana atari we. Iragutamaza. None se murapfiki? Jewe se ndi Imana. Oya ariko wamereye nabi. Akariho karavugwa. None se bari kwisubiranamo ntago uri kubibona. Byakaze. Kandi baba babitubwira tutabibabajije niyo mpamvu natwe tuzajya tubivugaho. Ibyo bintu byagakwiye kuguma mu madini yabo aho ngaho barire ibyo bintu byabo bajya bavuga ntago ari ngombwa ko twe tubimenye. Nimba ndi umuyisilamu uraza kumbwira ibyo bintu byawe ngo binsayidirike. Cyangwa se nimba ndi umukene uraza kumbwira ko ufite amafaranga ngo bimfashe iki ngo wakuye mu baturage. Ibyo ni ibintu kwishengura no ku fata abapasiteri bari seriye cyane muri uru Rwanda kandi urabazi. Ndabazi nka batanu wari wumva umuntu uvuga ubuntu budafite shinge na rugero nk'ubwo uri kumva muri bariya bantu. None se Yongwe ntago ari seriye? Ariko nitukavuge abapasiteri batanu guzanemo n'abatwitsi. Ndavuga abapasiteri. Nuko nabumvise nawe umuvugaho uti umuntu uza akavuga ngo ndya amaturo. Ubwo se arabitubwira ngo bidufashe iki? Kuze turi no kumwigana. Kuki amaturo njyewe ntago mba numva ikintu biri budufashe. Biri byanditse mu uhe murongo wa Bibiliya y'ibyo ngibyo. Kuturatira kurya amaturo. Ariko nanone ashobora kubivuga mu buryo bwo kumvikanisha ko Imana yamuhaye umugisha. Hanyuma twe nta mugisha yaduhaye, twese turya amabuye. Ubu buri wese ntago urya amafaranga. Kutababwira hano su ayo mafaranga uryo yakura. Abaturage bose bari mu Rwanda ntibarya. No se hari umuntu utarya? Bararya. Ibyo rero byo kuza bishyira hejuru. Ariko njye mvuga ijambo ry'Imana. Abishyize hejuru ngo bazashyirwa hasi. Bazacishwa bugufi. Cyane. Wabona nakaraga hano ko kutamenya kuvuga kimwe mu gihekane. Dukomeze mu duhano se. Abandi bavuga kurya. Kuko ashobora no kukuburanya uri akagutsinda. Yavuze kurya. None twamuburanya gute? Urumva akavuga ati kurya bivuze wenda kuyakorera neza cyane. Kuko nyenzi kurya. Okay. None se kurabonye wikoma cyane abantu bavuze kuri mama pasiteri wa nyakwigendera THEOGENE n'umufasha we. Umufasha we nyine. Yego. Biriya bintu harimo ubugome. Ntago ari kuri ubundi umuntu wagize ibyago yagakwiye kwirwa avugwaho. Nakwita by'ubu nubu navuga ni nk'ubushinyaguzi buri. Yego. Rero kutabikoma wajya kumva n'ikindi kiturumbutse hejuru yo ngiyo. Abantu ngo basigaye ibintu byo gutwika njye nawe babwiye umuntu ashobora kuza akavuga ngo uzareba ibiganiro byakozwe muri quartier uriya muntu wavuze ari amagambo abamo uzamenya ibyo ari byo. Uriya Diane ntago namuvuga mu kanwa kanje je. Akora iki? Nabonye hari n'abatumva mama pasiteri tabazi ko nabonye ari ikiganiro yakoze. Ni bamwe n'uwo nyine. Nuzuze ko abantu bose bameze kimwe. Nabonye nk'abamutabazi, nabonye Korode, uwo wanyuma ntukanamuvugeho. Oya. Ubundi ndashaka kuzamenya insengero zabo hano ziba.
none se ibyo bintu bihuriye he n'ijambo ry'Imana ibyo bintu bari kwirukankamo ntekereza ko ari kugerageza gushyira umucyo ku bintu ibiki akavuga ati wenda hatazi icyasha mu itorero cyaraje n'ubwo Pastor Claude ari kuvuga ubwo se si icyasha kirenze icyo ni ikihe cyo kujya gusesengura ibintu nk'ibyo ngibyo aho watubwiye ku ijambo ry'Imana rivuga uri mu kugenda ushinzwe iki mu miryango y'abantu ariko byo hoya tujye tuvugisha ukuri rega nimukaze muca ibintu ku ruhande ashinzwe iki hagati y'umuryango we ku buryo yiruka inyuma use iby'umuryango we yarabirangije ngo umwana yavutse hanze ubu nawe wasanga yaravutse hanze dukurikiranye neza wasanga n'uwo Claude yaravutse hanze natwe se tukomeze turebe ibyiwe yarebye ibintu bye arajya mu bindi by'abandi gukora iki ashinzwe iki yabaye pare tuvuge ko ari umuntu wo mu muryango yababyaye muri batisimu ubundi bamuhamagara bamubwira ikibazo nkande kucya kukana umutakibaza mu Rwanda rungana gutya no mu bakristo bangana gutya no mu bapasiteri bangana gutya kuki bahamagara uriya muntu bande nimero ze bazikuye ni ibintu bivangavanze bidahuye n'iby'idini bamenye ko ari ibintu by'amatiku bidahuye n'idini kuko bararamuka babizanye mu idini ngo gihe ngo pastor ngo baramama baguhamagaye nkande ukora DNA test ushinzwe iki uri umwavoka uri igiki ibyo bintu njyewe ntago mbyumva bajya banadusobanurira wenda avuge ngo njyewe na Pastor THEOGENE wenda turavukana ibyo turabyumva ngo umwana wanyu wowe muri wa muryango bamo subundi yaba ari uwe ibyo bintu bimureba hiki bira ni ibintu byo kuza guteza akavuyo mu bantu ariko tuzaba tureba utekereza ko ari iki kiri kubitera amaji abantu baba izuba ryashashije abantu hano arakubitamo ikintu cy'ikiyoga akabashyizemo agakoti oya kandi ari pasiteri ariko so uri mubi ariko ubwo uri mubi ntave kiyoga yasiye bavuze kugwa bavuze iki nose hagutaro hagaze hari umuntu waguye aryamye haguhagaze turabazi avuga ngo uwiribwira kahagaze yirinda tagwa cyereka nka ba fisi ntago fisi yago takora hasi bigakemuka ariko ngabariya ari umuntu wambwiye ngo narakoze kubereka fisi mwana mubonye yaje yisumbukuruje buri rero bari abantu ntago nusaba pasiteri banywa ntubazi ariko byo ngo hari abanywa mwibanga nta kintu kikiri ibanga umuseriveri aragenda akavuga ati wari ubizi ngo yambwiye ngo musukire muri inaji urumva rero ibyo ngibyo ni mu ndirimbo yawe ngewe uzi nkunda no kukubwiraho yitwa umurokore abarokore uravuga uti ati umupasiteri ati ukubwira kureka ubusambanyi ati kandi washishoza ugasanga niwe number 1 cyangwa ugasanga business ye ni amarogi nagushuke rero ibi bintu byose bose baranywa bamwe na bamwe ntago ari bose ariko still none se ukavuga ko aba bantu tubona ku mbuga nkoranyambaga ntago ari bose bitwa abakozi b'Imana bamwe bashobora kuza banatamiye akantu yaba birahari hari no twasangiye ariko si twaye turi kumwe tugihuye muri event tugenda muri kwasiteri ariko ro kumana dutwaye akavuga ngo mu mwanya w'inyuma zamurenga gasara agatangira kuvugisha ukuri ngo uretse ngo kwa bapene banyikundiye ngo n'indundi babamwe avuta muvamo namuvamo ariko nyine
asuhuza abantu bose rwose suhuje na Senderi na hiti turamushura urumva rero bivuze ngo tabaza utuntu twinshi hari utuntu tugiye tuza ariko bareke gukomeza guteza abantu murujijo bavuga ibintu urabona uriya mama afite igikomere kikiri kibisi rero kwirirwa wongera kujombamo ibintu nka biriya ariko kuki batumva aribo byagiriweho bakumva bameze gute harya uriya afite umugore yego uwe uyu Claude nabonye yifotoreza no ku marogi ngo yanze kubinjira Claude Pastor Claude aravugira afite yakoze n'ubukwe vuba yego yari rumariye sawa atekereza ari we biri kubaho wenda atakiriho simba imwifurije yumva ubwo buribwe yaba ari gutera uwo muntu yashatse Claude avuga ko atabikorana umutima mubi n'ubu umutima umeze ute avuga ati ni uburyo bwo kugira ngo ukuri kujye hanze kubafasha iki ukuri kw'ibiki apima DNA ko ari byo nakubajije ukuri kw'ibiki ukuri nyine wenda ubura ni ukuza akuzi hese nyine ukuri ashaka gushyira hanze arinda uko umusabye bigende bite so kuki atagushyize hanze mbere ubu nibwo kumenyekanye so ubwo ukuri kwe nawe ni kujya hanze nabonye batangiye nabo kuvuganara so rero ntago ibyo bintu nta mpamvu yo kwirirwa tujya ku muntu witahiye kwanza n'ibyo ngibyo niyo byaba ari byo numva bagakwiye kujya kubivugana mu miryango nimba n'inshuti y'umuryango nta kuza kubivuga ngo Amaja byumve nta kuza kubivuga ngo Manuda byumve Françoise byumve runaka byumve umuntu w'injajwa ibyo ni ubujajwa ni gutyo bimeze so bareka ubujajwa rero oya iranirwa urutoki rwamenyereye gukomba ruhora ruhinnye iriya ni kamere muntu ni kuri yameze ubwo nuko ni nko kunyara ku buriri hari abagabo banyara ku buriri bikaba karande ubwo niko bimeze ntago wanabimukuramo umuntu ufata umuntu witabye Imana akaba ari kumukora ibintu nk'ibyo ngibyo ndenga kamere baramuzonze kabisa ahubwo tubiveho ibyo ngibyo nari ngiye kubivaho nkubwira nti nabonye ikiganiro Mutabazi yakoze kuri Max TV avuga ati umuntu wese uzi ko avuzwe abyitegura kuvugwa nabi n'ibiki byose wese kubyumva umuntu wamaze kumenyekana ibintu byose ntibibaho hari abantu batavugwa nabi azaze mubwire umuntu avuga nabi kandi wamenyekanye zamubwire aze mubwire umuntu avuga nabi nukwazwe ibyo ni mechanisme de defense nuko man uramu mama bari kumukorera ihohoterwa niko nabivuga none urabona ibintu bizarangira gute ariko uzi kuba ubuze umugabo wawe agahita haza inkubiri y'ubugoryi nk'ubwo ngubwo cyakoze hoya namwe mujye ntabwo mutegereje ngo washire nk'amezi 3 baramuzonze kabisa hana 5 ariko nta kibazo buri Imana rega nayihora ihoze umuntu akicara ku muntu akamuvuga akamumanuka biriya bita bikwereka ifitina uriya THEOGENE agihari nubwo yagendanaga nabo bamusuhuza baseka ibi nibyo bitwereka umuntu nyawe sasa sawa dukomeze ntangiye kwemera ya 3% ry'umbwira waririmbye umuntu umuzi 3 ahubwo nasanze aririmo byarahindutse uzi ko bari kugenda babyuburura bari kwa upgrading yego so rero nuko nguko ibyo bavuga byose icyambere umumama akomeze kwihangana niyite ku magambo y'abantu kandi ubuzima burakomeza Amaji rero yego ibyo uvuze byo ngira ngo abwirwa benshi akumva beneyo yego ariko twari dukubitanye ndavuga nti reka nkubaze ku bintu bya gasogi nuko ako kantu nkanyujijemo yego
Gasogi na Reyo nayo mbonye wambaye umupira ndavuga se uracyari muri Gasogi ahubwo nanjye reka gufatirane nk'uko wabivuze ubushize amahirwe ari hehe noneho tubivugiye iwawe amahirwe urayahareyo urayaga ntuzane za analize zawe gira vuba amahirwe ndahareyo bingahe urucabana bingahe nka 2-0 2-0 urongeye nubikata ndabikiri wanje nabonye uruvugi ikindi reka dutegereze jewe rwose uretse ntago mpfa kuvuga ndabanza nkatekereza nka sende none se ibintu Kenisi yavuze yababwiye ati muzahura n'ibibazo mu mitima yanyu muzamera nk'ingabo zidafite umuyobozi ariko muzabyihanganire byose ibizababaho reka mbasangiza aka video bumwe bavandimwe bareyo reka mbanze mbafelicite kuko mwabonye intsinzi nibyo nimwishime nta munyagara w'intsinzi ubaho inkozi iyi video nicaye hano kuri Oasis mu Karumuna ku gicumbi cyanyu kugira ngo mbereke ko ntabwo bamunteye ayo magambo yanyu nzi yuko nzayashyiraho iherezo kuwa 5 ndashaka mbabwire yuko ibyo mwabonye nira harya kanya gato ritamaripfa nimwishime pe nimwishime ariko imitima yanyu izasaba umubabaro kuwa 5 muzaba mumeze nk'ingabo zitagira umuyobozi mumbabare muzihanganira bizababaho byose ariko byose muzabyihanganire kuko muzahura n'akaga komite namamaza nihuta oya banza ugira icyo uvuga kuri aka video Kenisi ntago ni ikinyarwanda ariko yavuze yanabikoreye ku gicumbi njyewe nakubwiye ngo buretse cyangwa tujye kuri official mujye kuri AMAG the Black official murebe ibyo navuze ko nabonye umuzonzi wa mugabo ariko yabahaye integuza ubwo rero dutegereze turebe turaza kureba ubururu na orange ibyo ari byo warumbwiye uti reka namamaza yego abani oya abani naho ni heza ariko nagira ngo mbabwire application yitwa Rinda application Rinda baje kukuvugisha wansabiye akazi bravo amashi application nziza rwose ushyira muri telefone yawe ikaba itagira ikibazo cyo kwibwa niyo yakwibwa ku buryo ushobora kumenya aho iherereye ngira ngo na application nziza dukorera hano mu mujyi hehe hano muri Centenary House abantu bayikeneye abantu bafite telefone kamera laptop byose amakamera bintu yes watake uyishyiremo ku buryo utazavuga ngo ukarira yo kwarika ngo wabuze yego materiel yawe so rero ntabwo bikomeye ahubwo ukinjira muri application urinjira ahanditse gufungura account uyifungure ubundi winjira ahanditse category uhitemo igikoresho ushaka gushyiramo ugishyiremo nurangiza biguhe garanti yuko kiba gifite umutekano wacyo mu gihe cy'umwaka telefone ni 200 gusaba gucharginga kugira ngo ibe iri registered tablet ni 500 kamera ni 5 televiziyo ni 5 computer ni 5 ukabasha kuba waba ushinganishije igikoresho cyawe mu buryo bwizewe so rero ikindi kintu nababwira kuri na application nuko hari uburyo bwo gutanga akazi ku ba agent abantu bazajya babwira abantu bakabereka uko bayikoresha ngira ngo nkuko muri kubibona application cyangwa se aba developer bakorera hano muri Centenary ibindi mushobora kumbaza nanjye personal kuko by'ina application ndabizi byinshi ariko kandi mushobora no kunyura kuri izo nimero mukabavugisha abashaka akazi kuko ngira ngo abashaka akazi muri benshi namwe mushobora kubavugisha bakabaha akazi mu buryo bworoshye kandi bwizewe reka mbwire ababyeyi badukurikiye n'abandi bose mufite abana bakiri bato cyane abana bato cyane mukeneye ko bagira ubumenyi bw'ibanze hakiri kare mugane muri école maternelle Ndayisaba Fabrice ni ukuvuga ngo ni ishuri riherereye hano mu Gatenga cyangwa se Kicukiro munsi ya Ziniya hepfo y'isoko kabisa urenze handi ku makara ujya mu Gatenga uhitubona iryo shuri ni ishuri ryiza cyane ryigisha mu buryo umwana ashobora kuba yamenya igifaransa byoroshye imikino buriya uburyo abana
barerwa ariko abantu ntibite kuri talent zabo, ariko talent hano ni ikintu kibanze cyane bafasha kudevelopa kandi mu buryo bworoshye. So rero ushobora kubahamagara kuri 0788 35 44 25 ukabasha kuba nawe wagana muri iri shuri cyangwa ukajyana nawe wawe akabasha kuba yagira ubumenyi bw'ibanze kandi bwiza bwizewe. So ni ibyo ngibyo rero turi kumwe kandi na mwarimu Clement. Mwarimu nakomeje mbabwira kuva hambere, ni umwarimu gufasha kubona permis na provisoire mu gihe gito. Abantu mukeneye kubona driving license cyangwa se uruhushya rwa burundu rwo gutwara imodoka, mushobora kunyura kuri Clement mu buryo bworoshye, aragufasha. Abakeneye kubona provisoire hagati y'iminsi 3 n'irindwi abagufashije kandi umwishyura wayibonye, ndetse no kuri permis by'akarusho nabonye yarabyongeye ko ushobora kuba wamwishyura uko umaze kubona permis, kubera ko we gahunda nta musibiri. Muhamagare kuri 0788 48 32 ubundi uvugishe mwarimu Clement nawe abashe kuba yaguha service nziza niba ushaka kwiga, ndetse ukabasha no kuba watunga uruhushya rwo gutwara imodoka. AMAG wihutaga, ngiye kukureka ugende, n'abanyarwanda bihangane dukoze ikiganiro kigufi. Ngiye kurya. Waba uvuye gusinya kontara ntujye kurya. Ugiye kurya. Yego. Genda ujye ku mafaranga rero.